Umusore w'inkorokoro, umusore w'ibigango, umusore ukundwa n'abakobwa benshi. Ni muntu ki ufite umubiri usa nk'uw'umurwanyi w'imikino ngororamubiri, ariko agakina filimi zidasanzwe ku buryo benshi bamwita Ninja wo mu Buhinde? Uyu ni Tiger Shroff. Uyu munsi tugiye kukugezaho amateka y'ubuzima n'inzira yanyuzemo, n'impamvu ari umwe mu bakinnyi ba filime bakunzwe cyane mu gihugu cy'Ubuhinde. Icyo ngusaba ni ukugumana natwe. Tiger Shroff yavukiye mu mujyi wa Mumbai tariki ya 2 Werurwe umwaka w'1990. Izina rye rya nyaryo ni Jay Hemant Shroff, ariko abantu bose bamumenye nka Tiger kubera uburyo yakundaga gukina nk'intare kuva akiri umwana. Papa we yitwa Jackie Shroff, umwe mu bakinnyi b'ibyamamare mu gihugu cy'Ubuhinde. Naho nyina yitwa Ayesha Shroff, nawe azwi mu itangazamakuru no muri sinema byo mu Buhinde. Urumva ko uyu ni umwana w'ibyamamare. Tiger yize muri American School of Bombay, aho yagaragazaga impano ye idasanzwe mu mukino ngororamubiri n'imyitozo ngororangingo. Yigeze no kujya muri kaminuza yo muri Amerika, ariko ntiyayirangije kuko yashakaga gukurikira inzozi ze zo kuba icyamamare mu myitozo ya karate, taekwondo no gukina filime. Mu mwaka wa 2014, Tiger Shroff yakoze debut ye ya mbere muri filimi yitwa Heropanti. Nubwo bamwe bamunenze ku ijwi rye no kuri acting ye ya mbere, benshi bishimiye uburyo yitwara mu mirwano n'ubushobozi bwe bwo kubyina. Iyo filimi yamuhesheje ibihembo byinshi nk'umukinnyi mushya wahize abandi. Nyuma yo kugaragara muri filimi ya Heropanti, Tiger yakinnye mu zindi filimi zakunzwe cyane nka Baaghi, aho yagaragaje ubumenyi budasanzwe mu mirwano. Yagaragaye muri filimi nziza cyane War mu mwaka wa 2019, aho yakinnye afatanyije na Hrithik Roshan. Iyi filimi ikaba yaracuruje cyane ku isi yose. Yagaragaye muri filime nka Student of the Year 2. Yagaragaje impano yo mu kubyina ndetse no kwigarurira urubyiruko. Yagaragaye muri filime nka Ganapath, imwe mu zashimangiye isura ye nk'umukinnyi wa futuristic action. Yagaragaye muri filimi nyinshi zigiye zitandukanye. Tiger Shroff afite umukandara w'umukara muri taekwondo. Akora imyitozo ya buri munsi kuva saa 12 za mu gitondo, akirinda ibiryo by'amavuta ndetse n'ibisindisha. Uyu musore akundwa n'urubyiruko kubera uburyo yiyitaho, akigira kuri Bruce Lee na Michael Jackson mu kubyina ndetse no mu kurwana. Tiger Shroff akunda ubuzima butuje, ntajya akunda kumvikanwaho ibihuha byinshi mu rukundo rwe. Yigeze gukundana n'umukinnyikazi Disha Patani, ariko baza gutandukana mu ibanga rikomeye cyane. Nubwo bimeze gutyo, yagaragaje ko yitaye ku muryango we cyane, by'umwihariko ku mubyeyi we w'umugore. Tiger amaze kwegukana ibihembo byinshi birimo Stardust Award, yegukanye kandi na Filmfare Award. Tiger Shroff si umukinnyi usanzwe, ni icyitegererezo cy'abantu bafite inzozi kandi bazi icyo bashaka. Ku myaka 30 gusa amaze kwigarurira imitima y'abantu benshi. Ese wowe nihe filime ya Tiger Shroff ukunda? Tubwire muri comment filime ya Tiger Shroff waba ukunda. Ikindi kandi ushobora kutubwira undi musitari dushobora kukubwiraho ubuzima n'amateka. Jya umpamagara Gustave niko nitwa. Ciao ciao, hasta la vista.